wenda amakuru ariwe n'urugamba na rwo rwajemo we n'ibihoha byinshi urye wumva kumva abantu bamwe bakora mu bukorera leta bavuze ngo bafashana ariko wagerageza kubaza abategeko batafashe muri make situasiyo y'urugamba habaye imirwano ikomeye muri iyi weekend ariko kugeza ubu situasiyo ni karume yabumbwiye n'abatereza amatwi Flash TV ko ibice babonye kuri za social media yuko leta yabyishubije ntago ari byo bakuru yizewe ngewe mfite nuko igihe cyose cyatwe mu Ventura ariko hari urwanda ikomeye cyane yari irimo n'indege za suko yivuye muri accident abayoboka muri Rucuru. Iyo mirwano yaba yararangiye hari utsinze cyangwa ni kwa kundi urugamba rutagira utsinde? Kubera urugamba rwarabaye kandi ntuza FARDC yashyizeho imbaraga nyinshi ko ntabwo yabashije gutsinsura n'ubwo wenda imirwano ikomeye cyane hakaba habayeho gutakaza ku mpande zombi. Yego. Mugenzi wanjye Dunia hari icyo ashaka kukubaza? Yes, Gilbert. Olivier, uraho neza nanone? Uraho Gilbert. Yego. Icyo nshaka kukubaza nashaka kugira ngo nkubaze ese iyo coup d'etat vako yapfubye muri ubuce harimo kuberamo intambara cyangwa se gukoreramo imirwano umwuka umeze gute? Abaturage baravuga iki? Ubona bitekereza iki? Bahuye abantu benshi mu bindi bihugu bituranye na Congo nabo bayibazaho ariko nundi irakiri nk'ukora imiti myinshi ariko abakongomani benshi ku giti cyabo babifata nka ari ibintu byabayeho ngaho bya teatire kuko wibaza ikintu cya mbere cyananenye gusobanura ni uburyo abantu baza gutera kuri leta binjira rance nta sasu rivuze uravuze binjira muri perezidansi nta sasu rivuze bakajyamo bakamaramo isaha yose bifotoza bafata amavideo bakora ibyo baba bavuga byose. Ikindi cya kabiri coup d'etat idafashe radio na televiziyo by'igihugu nayo bavuga ko iyo coup d'etat itabaho bakananyuza ko nabakubwira abasesenguza bati eswe abantu bashobora gukora coup d'etat batarimo umugaba mukuru w'ingabo tore nk'umujyi wa Kinshasa. Umujyi wa Kinshasa ufite abaturage miliyoni 14 uwo miliyoni 14 ni uko ko umujyi wa Kinshasa wonyine urimo ingabo zishobora kuba zigeze nko ku 500,000 kuri uyu mujyi wa Kinshasa. Ubu bazimo ubaramo wenda nk'ibihumbi nka 5 birinda perezida w'igihugu. Eske abo basirikare we na 5 barinda perezida w'igihugu mu mujyi binjiriwe bate? Eske abo bantu bumvaga ko bakoze coup d'etat n'ubundi winjaga binjiye baje gukora coup d'etat babona bayikora koko wenda nimba ari mu mujyi wenda mfite abaturage miliyoni 14 bakaba bafite ingabo zirenga 5,000 ziwuzuyemo nabyo ni byo abantu bibajije. Bati bishobora kuba ari teatre yabaye formante hanyuma ariko bikaba ngombwa ko haraswamo abashobora kuba bari bafite amakuru aya makuru y'iyo kompure ko wabiziranyeho kuko ndaguha urugero urebye kuri Twitter Amida Shatir Kamere ni umugore wa Vitali Kamere yari minisitiri Vitali Kamere yari minisitiri vice minisitiri w'intebe akana minisitiri ushinzwe ubukungu ejo yaranditse avuga ati twarokotse twari dushize ariko n'ubundi abakuru urugo rwariho rwatatswe mbere mu saa 10:00 saa 10 za mu gitondo ariko n'ubundi hamaje gucya bahagaragaye bari muri konseri muri Stade de Martir. Ukibaza eske aba bantu barokotse igitero ntibategereje nanone baze kubayagira ngo banajye gute bahagaragaye muri konseri bahise bajya muri konseri ariko ngo umutekano wabo warakajijwe n'urugo rwabo nombo wanabyibazaho gute ko bavuga ko bari bafite ababarinda bakaba araswa abapolisi babarindaga bagaraswa hanyuma abari bahafatiwe ko ari abantu benshi kuki batabarashe barokotse bate nonese nimba barokotse tito uribaza wowe warokotse igitero isije muri konseri
nabyo ni byano bibazo ndi gute ariko rero ushobora kujya muri konseri ukagaragaza ko igihugu kiri gifite umutekano aho kujya mu buzima none konseri yarabaye ya pasteri Moise ndiye abantu barimo bahimbaza Imana rwose muri stade ejo konseri Moise ndiye ni mu rwanda nko kuva nka Israel mbonye ni konseri isa nk'upanze n'ubundi bose niyo bagiye kandi umutekano gukazwa ni ukubona ibifaru n'abasirikare benshi mu muhanda nta kintu kidasanzwe abo bose bagiye batoragura aho hafi abo bose bagiye bavuga ko bashobora kuba bakoze iyo kudeta ntabwo se abantu bari baje bamugana baje gufata igihugu eswi nimba leta nayo ikoreye itangazwa ko yaburijemo tentative yo guhirika ubutegetsi iyo leta yo ishobora guhirikwa n'abantu bameze gutya bameze nk'irondo ry'umwuga iyo irafatika buriya ni nabyo abantu bari kwibaza bari abantu nta mbunda bari bafite zihambaye bazo tubunda dusanzwe uretse kwifotoza ariko Olivier uvuze tubunda dusanzwe imbunda yose isohora umuriro wa bwana Olivier ubwo uzambwira ahantu karacini ko bitarenze 40 zafashe igihugu uzansubiza ntabwo akora kudeta uda igisekere cy'igihugu kitagushyigikiye ntawe yigeze biva Olivier hari dusoza hari icyo wumva tutagarutseho wabwira abakunzi bawe n'abakunzi ba News Lab ubwo ni nka byene tujya twita mu isesenguramakuru nk'iteganyagihe yego ni wa ngo muri Congo hari kuberamo filime ni ibintu biri kuberayo urana leta hari gukorwa utuntu turangaza abaturage urabona kisegide yatoye mu kwa 12 yego ashyiraho minisitiri w'intebe mu kwezi kwa kane ndashaka gusa no ko igihugu nta guverinoma gifite minisitiri w'intebe wa mubyeyi wa mudamu uwo mugore nawe ukwezi kuri hiritse nta guverinoma arashyiraho ubu ngubu hari kuba gahunda yo gukora utuntu turangaza abaturage kugira ngo igihugu gikomeze kigende muri finance hiberemo ibintu by'amapolemike urabona twari tumaze ibyumweru bibiri harimo dosiye ya Mugunga yego dosiye ya Mugunga ejo ni mu gushyingura abandi bombi dosiye baguye muri icyo gitero cyo mu nkambi ubwo byari birangiye nyine haje ingiyi ya kudeta nayo igiye gutwara icyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri niho ngo abaturage bararangaye bari kwibuka ko nta guverinoma bafite iyo nta guverinoma bafite rero minisitiri intebe iyo atarashyiraho guverinoma ngo ni amezi 6 arabashize igihugu kidafite guverinoma ingengo y'imari iri gucungirwa muri perezidansi abo ni babona bagiye bashaka kubyumva ko ngo nta guverinoma ifite kuko nta ba na minisitiri intebe yashyizwe ariko ntiyigeze ashyiraho guverinoma abantu bakagenda muri icyo kintu kimeze nk'imvi bacyo nicyo barimo ubwo rero dutegereze turebe uko bizakomeza icyuka kibi si Kinshasa urumuri wumva shavutse ibindi Kongo imeze nk'aho ari ikirunga gihari gishobora kuzarwa isari yose turayagumya tuyikurikirana nk'uko ibi byaba yazaba n'ibindi kuko bigaragara ko Kongo kuri iyi nshuro hari akantu gategerejwe kuri guverinoma Tshisekedi hari iyo usanga rero nayo guverinoma ya nyuma na nyimereka yego